Mana yanjye, abapastori ntibankubite, hari abaduse ngo ni abahanuzi. Wahura n'undi ni umuhanuzi, arahanura ibizaba ejo kuri kanaka no kuri kanaka. Mbere na mbere, jyewe mpuye nawe ukambwira ibyo, nabanza kukubaza niba utari umusazi. Mana yanjye, ndi leta n'abafunga pe. Hari amakosa atatu ari muri iyi interview nahaye umunyamakuru ivune nayo nahaye pamphlet kuri Behura. Icya mbere, ikosa rya mbere, amakosa wemera wowe nemera, baravuga ngo Rutayisira Antoine yahanganye na Perezida Kagame. Mu by'ukuri abantu kumushedinga no kuvuga yuko yaba ari guteranya abaturage n'ubuyobozi bw'igihugu, urabitekereza iki? Pasteur Rutayisire basanzwe bamuzi nk'umuntu ushyira mu gaciro, umuntu udapfa guhubuka ngo avuge ibyo yiboneye, kandi nyine umuntu udashobora guteranya abaturage na leta. Narababaye kandi naratangaye. Hariho abunzi cyane nka Dije Brian ndamunzi, yabwo ndamunzi, Rene ndamunzi. Wowe ibya Yago, ibya Dije Brian, ibya Skaitu na Irene n'abandi yamenshoninze, wabibonye ute? Bo ndagusubiza vuba cyane kandi mu magambo make cyane, Kasiye. Wow, it's another beautiful day, my beautiful people. Kasi episode niko nitwe reka nizere ko umeze neza cyane ku kigano bya Max TV. Nizere ko uri amahoro, dufite amakuru meza kandi menshi cyane yo kuganiraho. Icyo nakubwira cyo banza ukore kuri subscribe nimba utarayikora, ukande no kuri like, hanyuma dusangire n'ibitekerezo muri comment kugira ngo ibiganiro byacu bitazajya bigucika. Umunsi ku munsi, amwe mu makuru akomeje gukura nuko ibijyanye na Yago, DJ Brian ndetse na Jihad n'abandi bantu batandukanye bikomeje kugenda bikura. Reka duhere ahangaha, icyo nakubwira cyo ni uko ugomba kuduha ibitekerezo, tugasangira ibitekerezo muri comment kugira ngo turusheho kugira umuryango mwiza kandi umuryango muzima. Jihad aravuga yuko abitwa Big Energy n'abasuhuje mwese mugira ibihe byiza cyane. Big Energy aho muri hose, aravuga yuko arabagereranya n'interahamwe, akavuga yuko uko interahamwe zafatwaga byari byiza iyo zitaza kumena amaraso y'abantu. Ese nawe urabona Big Energy washyiramo bihwanye hagati ya Big Energy ndetse n'interahamwe? Reka tubanze twumve umushu w'abashu, twumve we uko abisobanura. Ntabwo ndamenye ubusobanuro bw'amagambo yitwa Big Energy. Muranyihanganira kuko abo nibo ndibuze kuza kubroka, kuko maze kubona ibyo mugamije. Please ndagira ngo mbanze mbibabwire hakiri kare. Ndibuka iyo somye amateka, hari ijambo kera ryakoreshwaga bitaga ngo intera hamwe. Mu Kinyarwanda byari bisobanuye gushyira hamwe mu gutera intera imwe. Mwibuke ko ubu byaje kwangizwa n'abantu bamwe. Ubu ubirye iri jambo turifata nabi cyane, you get? Kandi kera nibwo bwari ubusobanuro bwaryo. None ndashaka kumenya izi mbaraga n'izuba, izi Big Energy n'izubaka. Izi Big Energy ni zubaka, ngaho aba Big Energy zituganira hano muri comment. Izi mbaraga zanyu ni zubaka ni zisenya? Musubize uyu muvandimwe nkuko ari kubyibaza. Amakuru abari menshi cyane bari kugenda avugirwa hirya no hino mu bitangazamakuru ndetse no kuri social media zitandukanye. Icyo nakubwira cyo nuko Nyampinga w'u Rwanda 2012 yitwa Aurore, ni umwe mu banyampinga cyangwa se ba misi, abantu bita banyampinga bibihe byose. Ni mwiza, mwiza pe. Yakoze ibintu byinshi cyane byo gufasha abababaye, abana bo mu muhanda ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye. 2012 nibwo y'abanyampinga w'u Rwanda, 2015 ajya gutura muri Leta Zunze za Amerika. We yavugaga yuko agiye gukomeza amasomo ye, yaje no kugira urugo rwa mbere kubera Satani yanga umuryango, intege zirabacira. Biranga aza gusenya, biba ngombwa yuko aza kubana n'undi mugabo. Basezeraniye muri Leta Zunze za Amerika mu buryo bwemewe n'amategeko, hanyuma imihango yo gusaba no gukwa baza i Kigali ari niho basezeraniye n'ubundi imbere y'Imana. Umwe
bimwe mu bintu biri kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga ni ukuvuga bati rero wa munyampinga we nawe urugo rwa mbere rwarasenyutse wenda na makosa yawe wenda na makosa y'umugabo wawe ye wenda na makosa ya famiye wenda na makosa ya famiye zanyu mwembe wenda na makosa yanyu mwese ku myaka 30 kubugeze mu rugo rwa kabiri utarabyara utaragira gute harimo akantu ka sanovapa harukuno nyine biya bitameze neza ugomba gusenga ukanareba buryo harutwa wakosora nimba harutwa nayo gushinze hari nabagiye bavuga bati abana babakobwa baragiye muri Miss Rwanda rimwe na rimwe batangira kuba ubuzima butari ubwa nyabwo bakirengagiza kuba muri reality y'ubuzima donc ubuzima bwa nyabwo rimwe na rimwe rero bagera mu rugo gufata bwa buzima babagamo nk'abanyampinga no kubuhuza ubuzima bwo mu rugo bigatangira kwanga kubera ko bano babana babakobwa bakiri bato cyane ikindi fame babona bakiri bato kuyimanaginga ari umwana w'umukobwa yabonywe n'abantu benshi cyane abantu benshi cyane bamuhanze y'ijisho abamukunze abakunze abamukunze kubera irari abamukunze kubera ko bamufasha abayabaye expose mu buryo nyine bishobora kumunana guhanduringa nkuko mujya mwumva ko hari igihe umuntu yaba ari muto akagira fame hari igihe munanira kuyi managing reka nkwereke amwe mu mafoto yaranze uyu mukobwa mwiza cyane ndayangenda reka ariko mbikwereke wa mugana ari binini cyane nkwereke uko ibirori nyine byari bimeze by'uyu mwana w'umukobwa ubwo yasezeranaga mu buryo bwemewe n'amategeko byari ibintu byiza cyane vraiment ibirori byitabiriwe n'abantu batandukanye barimo ba Kate Bashabe ba Platini byamamare bitandukanye ngirango urabibona uburyo asa neza cyane uyu mwana w'umukobwa ngirango urabibona byari ibyishimo avuga ati jyewe rwose ndemera yuko uyu mugabo rwose agiye kumbera umugabo w'ibihe byose berekana impeta zabo yuko bamaze kuba umugabo n'umugore Miss Aurore ndetse na Gatera Jacques by the way yitiranwa na Grand Frère wacu w'imfura yitwaga Jacques agire iruhuko ridashira ngirango uramubona uburyo yasa neza cyane akora ku mutima ati ndabashimiye mwese mwaje kunshyigikira uramubona rwose areba Marene uramubona byari byiza bari kunywa amata uravuga urabibona rwose asinya ati padiri rwose nemeye yuko Gatera agiye kumbera umugabo uramubona rwose n'umubyeyi witonze ariko kandi abantu bati rero ku myaka yawe dore ngibi bati ku myaka yawe 30 kabumaze kubana n'abagabo babiri ushyire mu rebo ukuntu nawe wakwikosora bati abandi bagiye bamwifuriza urugo rwiza urugo ruhire sha ubonye umugore mwiza ni mugore mwiza cyane vurema none ko mutatubwira itariki azongera gukorera aho ubukwe mu myaka 5 iri imbere erego uyu ntazigera nta gihe atazakora ubukwe kubera iki mwatega abantu iminsi na garibo vurema ahubwo mwakabifuriza kugira urugo rwiza cyane kubera ko urugo rwiza rutangwa n'Imana umuntu agasenga buriya satani yanga umuryango ariko kandi na none ntabwo mwakabifurije nyine ngo tuvuga wenda ngo mu myaka 5 ngo azakora ngo ubundi bukwe ahubwo wenda twabifuriza kuramba anyway nibyo ngibyo muduhe ibitekerezo ku makuru atandukanye twagiye tuganira ngaha kuri Max TV nabwe yuko amakuru yacu ari buri munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatandatu kucyumwe ntabwo tuzajya dukora muzamukurikira ibitandukanye muzajya mukurikira ngaha kuri Max TV reba nimba warakoze subscribe ukoreho nimba utarayikora ukoreho nimba warayikoze urebe nimba warakoze kukazogera kugira ngo amakuru atazajya gucika hanyuma ibuka gukanda kuri like ndetse dusangire n'ibitekerezo ngaha muri comment Yes mbere yuko dukomeza n'ibindi bintu bitandukanye umubyeyi mama Ingabire Imakire afite byinshi cyane yatuganiriza kuri kino kibazo cyayago Irene ndetse na DJ Brand ni bamwe mu bantu bizi neza yuko ari inshuti ze muri ino kariyeri n'abana be nkuko akunda kubivuga ikindi turibuze no kumva icyo atekereza kubijyanye no gufunga insengero zitandukanye hano mu Rwanda nkuko byagiye bigaruka ku mbuga nkoranyambaga n'umwe mu babyeyi batajya baripfana n'umwe mu babyeyi bavugisha ukuri nawe ushobora kugira amatsiko yo kwibaza nicyo agiye kuvuga kuri ibintu bintu byose bitandukanye reka uyu mubyeyi niza telefone tumuhe ikaze uyu mubyeyi tumuhamagare kuri telefone hanyuma twumve nawe icyo abitekerezaho nanjye ndabashimiye cyane umeze neza yego umeze neza
Ndashimi mana. Amakuru y'iminsi. Ni meza. Abantu bari bamenyere ko tuganira bakureba turi kumwe ari ku munsi bengombwe yuko tuguhamagara kuri telefone kugira ngo tuganirize. Byatewe nuko ntari hafi ntabwo ndi mu Rwanda. Niyo mpamvu batambona. Ahantu muri ni mu mpamvu z'akazi ni ugutembera ni wenda ni ubuzima bw'ibanga. Uroye ni nka byose. Ndi mu Bubiligi ku mpamvu zitandukanye ariko kandi nzagaruka ejo. Ni karibu cyane nanone. Reka twihute noneho ku mpamvu tubahamagaye. Imwe mu mpamvu itumye tubahamagara muri bamwe mu bantu mu by'ukuri mwagize uruhare mu gikorwa cyo gutegura amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'ay'abadepite, ariko kandi abantu ntabwo bagiye bababona mu bikorwa bitandukanye birimo ibya cocktail, birimo ibyirahira, ngira ngo bagiye bibaza se umubyeyi yarakomeje ararwara, umubyeyi byagenze bite ko batakubonye mu bikorwa nk'ibyo ngibyo. Kibazo cyabayeho ntabwo nyakubahwa perezida wa repubulika yarahiye ntari mu Rwanda. Ni ukuvuga navuye mu Rwanda itariki 19 z'ukwezi gushize. Urumva ko ngiye kumara ukwezi mu by'ukuri. Ejo nzagaruka ariko hari hasigaye iminsi ibiri ngo mara ukwezi. Niyo mpamvu rero ntagaragaye, ariko igikuru cyari cyakozwe ari ukwamamaza ari no gutora. Burya nibyo biba bikomeye cyane. Ibindi nyine ni ukwishima kandi umuntu yishimira aho ari hose. Wakiriye gute rero intsinzi ya nyakubahwa perezida Paul Kagame ku majwi ya 99% n'ibice hafi 100%? Ahubwo wambwira iryo rimwe ku ijana aho ryagiye. Numva ngarakwiye kubabona 100%. Ndenda rero kukubwira ko ntatunguwe na gato. Icya mbere njyewe nzi ko abanyarwanda n'abantu bagira bafite ubwenge bwo gushishoza, bazi kumenya aho bafite inyungu naho bafite igihombo. Ibyo kabisa abanyarwanda b'uyu munsi uyu mwanya barabizi neza. Iyo rero ibyo waramutse wabimenye, uri umunyarwanda nta kuntu utatora Kagame Paul. Icyo cyari icya mbere. Icya kabiri, nabonye uko abantu bitabiriye kwamamaza bangana. Ku bwanjye nyine bita wa mugani wanyu w'imvugo yabubu mujya mu bintu byose mwabigize ikinyarwanda mpita ndavivura, ndavuga ntuyuwe ya byarangiye amatora yabaye. Ariko kuri icyo ngicyo ntaguciye mu ijambo kuri icyo ngicyo amahanga ndetse n'ibindi bitangazamakuru bitandukanye mpuzamahanga byavugaga yuko abapolisi, abasirikare ndetse n'izindi nzego zizana abaturage ku ngufu. Sinzi nimba ibyo utarigeze ubyumva cyangwa ngo ubibone, ndetse na nyakubahwa perezida wa repubulika yabivuze ubwo twarikirehe avuga ngo abazabigerageza bari b'umururo bari gukina nawe, kuvuga yuko babazanaga ku ngufu kubitekerezaho iki nk'umuntu mukuru. Ariko se Kasiye, nukuri ntukajya umbwira ngo ngire comment ku bintu by'abapfapfa. Abapfapfa ibyo bavuga burya njya nanga no kubitindaho ngo bitaza kugira gusubiza inyuma ibitekerezo byanjye. Abantu bangana kuriya wabazana ute ku ngufu? Ese baba babaraje hamwe? Ese urebye imiturire yo mu Rwanda wajya ugenda uko manga kuri buri nzu basohora ku ngufu? Igihe ugiye gusohora bamwe abo bari basohoye mbere bakwiruka bakigendera. Ni ukuvuga rero hanyuma reka nshime ngo wabaza rwose kiriya cyo hari abantu badatinya umugayo no guseba bakivugira ibyo babonye batazi isura biri bubahe. Ariko wanabishoboye da, reka mvuge ko waba waramutse wabishoboye, usibye ko bidashoboka. Wagenda buriya se wajya unabakirigita ngo baseke babyine basimbuke kuriya? Ntabwo bishoboka. Ibyo wabigenza ute kugira ngo babe bafite ibyishimo bingana kuriya? So rero biriya mba nanabisuzuguye. Burya njyewe ntinda ku kintu gifite akamaro natinze se ahubwo mu kwamamaza aho kujya gutinda ku byo bavuga kuba ari abo. Hari n'abanyarwanda bamwe numvaga
babivuga ariko bataba mu Rwanda ba muri ibi bihugu byina hari abantu bakunda kwivugira niba baba bumva kuvuga no kuvuga ubusa no kuvuga ubugoryi hari icyo bibafasha nibakomeze bivugire n'ukuri muri abo uvuga bavuze hari n'abari mu Rwanda ndetse n'abari muri ibyo bihugu n'ubundi uri kuvuga bavugaga yuko yiyamamazanya ku chairman w'umuryango RPF Inkotanyi atigeze agaragaza imigabo n'imigambi abo ngabo bo narabibonye numva ndasetse kandi disi yari yabashubije mbere baravuze ngo aravuga ibyo yagezeho ntabwo avuga ibyo azakora kandi mwibuke mbere atagera kwiyamamaza yari yatumye ngo umuntu yitura uwamuhaye inka ntiyitura uwamusezeranije yego atari ari uwaguhaye inka wamaze kuyiguha nuri kuyikwemerera mu by'ukuri uwitura so rero burya message yari yayirangije niba yarakubwiye ibyo yakugejeje ukaba waranyuzwe ungira umutore na wakongere yego uko bimeze ararinda ajya kukubwira ngo imigabo ntana muri gahunda zose kwanza z'umutwe wa politiki abarizwamo niho iyo migabo n'imigambiri kandi murabizi itegeko riravuga ngo uwa ishyaka ryatsinze amatora programme politiki yaryo niyo guverinoma ishyira mu bikorwa ikindi bashakaga ko ababwira ni igiki yego cyangwa icyatababwiye ni iki irigera nabivuze yego yababwiye ko tuzakomeza umutekano yego tuzakomeza iterambere tuzakomeza yarabibabwiye ariko nyine hari umuntu igihe cyose uba ugomba gukritika hakaba n'ubwahimba none se niba atarababwiye icyo azabakorera bamutoreye iki yego yego urwa ni iki kintu cyagutunguye mu bihe byaranze donc mu bihe by'amatora by'ejo bundi kuva campaign itangiye kugeza ku itariki ya 11 z'ukwa 8 nyakuba president wa Republika arahirira kongera kuyobora Rwanda mu myaka 5 itaha yewe nk'umuntu ukorera mu baturage cyane ntabwo natunguwe cyane ariko hari ibitunguranye ibyari bitunguranye ni umubare w'abaturage bitabiraga ndakumenyesha ko hanabararaga kuri site yo kwiyamamaza yego abahagiraga saa saba z'ijoro saa munani saa cyenda ibyo narabyiboneye n'amaso yanjye ikindi nyine n'umubare wabo birumvikana ikindi wabonye abantu batananirwa warabibonye ko umukandida hari igihe yatahaga abaturage batabishaka yego bagishaka ko haguma biriya bintu byarantunguye ko naravuze nti simbizi nabonaga ibyishimo abanyarwanda bafite nabona n'umwete n'umurava n'iki numva ndatunguwe hama nakwibuka na babandi birirwa bavuga nakwibuka ibyo baba bavuze ndavuga ariko semana yanjye nizeye ariko noneho ko babonye ko nibyo bavuga baba baterera inyuma ya Huye yego ntibizabacecekesha bazakomeza bavuge n'ubundi ngo ntawubuza inyombya kwihomba ariko nizeye ko nabo babibonye ko bataye igihe kinini abato n'abakuru mu mboni yawe u Rwanda urarubona ute muri imyaka itanu itaha yesu we niba hari ikintu mbona icyizere niba hari ikintu mbona nkumva ndakeye ku mutima kandi ndishima ni uru Rwanda u Rwanda mu myaka itanu Imana iturinde tuzongere tuganire nyuma y'imyaka itanu ni ukuri tuzaba tugeze kuri byinshi nubwo najyaga nkunda guseka ndibwira abantu ngiye ntabwo mvuga kuri u Rwanda nzarwubaka nkarugira nka paradiso ni kuko paradiso sinzi ku isi wenda wasanga u Rwanda ruyiruta bagaseka ariko kabisa oya u Rwanda nyuma y'imyaka itanu umuntu wese azaba yumva ari proud kuba umunyarwanda no kuba mu Rwanda yego muzindi rero nkuru zavuzwe wenda wagiye ubibona uraho ngaho ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bindi bitangazamakuru bitandukanye nifungwa ry'insengero hano mu Rwanda ni ibintu wewe wakiriye gute personally mana yanjye abapastori ntibankubite
nta cyo bakugira gudafunga insengero zimwe na zimwe njya mbona n'ibintu bigisha no gukosa bikomeye no kureka niko kuvuga ngo leta yaretse abaturage bayo umuntu wese arabacisha aho ashaka ipfu na ruguru hari abaduse ngo nabahanuzi mana yanjye ndi leta nabafunga pe birirwa bajya kubeshya abantu naze mbona umuntu bari bashyize ku rubuga ariho yigisha avuga ngo wa musore we ngongwa abapfumu ngo barakurose niba ngo ari abapfumu bamuroze niba ngo baramutanze igitambo ngo batanga ibihumbi 300 ngo none ngo agiye kuzapfasara ngo nawe nagenda ashaka ibihumbi 300 ngo abizane ngo abihe imana ngo imurwane navutse nkura numva bavuga ngo Imana iraguha ntimugura niyo muguzira guhenda hari ikintu twakwishyura Imana twebwe Imana ikorera amafaranga yo kwishyura inzu se yo kwishyurira umwana ishuri se yo guhaha se yo kwivuza se yo gukora iki ayo mafaranga bakujya oya barabeshya cyane icyo ngiye ni nacyo mfanabo impamvu ngiye banavuze uburyo sinazibona kubera ko wenda atari naho nsengera ntabwo izo zindi sinari nzizi ariko nanga ibinyoma by'abapasiteri bamwe abantu bigize abamamyi bene bari hano niko babita nk'abandi bagura imyaka iteze uriho urabeshya umuntu umusezeranye ibitangazana oya na rwose hari insengero zari zikwinditse kuba zarafunze kera zari zaratinze ikindi nta nubwo bazifunze zose nduruse abantu bavugije n'iki gihe nayo bewe impamvu ni ukuri ariko ngaho mbwize ukuri gusenga byo nibaza ko nta n'umuntu n'umwe abaho adasenga twese turasenga ariko sinangombwa ngo mujye mu rusengero biriya ntabwo ari ukujya gusenga ni uguterana hariho nahoze numva avuga ngo birukanye Imana mu Rwanda ariko abantu bapfa kuvuga ibigambo batanatekereje Imana se iba muri ariya mazu kwiba ahantu hose hahantu Imana itaba rero nta n'uwakwirukana n'Imana biriya baba bagiye guterana abababazwa nuko hatabayeho guterana n'abashaka amaturo n'icyacumisha ntibakajye batubeshya ariko abantu bamwe bati abantu bibagije ahantu amasengesho yakuye u Rwanda bamwe na bamwe yarukuye yarukuye n'ibitekerezo by'abantu ego ubundi sindi wabwiye ko amasengesho yahagaze niba adasenga n'akazi kabo hari uwababujije gusenga sasenge nta saho udasenga nta naho udasengera Imana iba hose yumva byose kandi izi byose nabariya baba bayibeshyerira bareba ariko abantu bagiye bavuga bati hari abantu batunzwe n'amasengesho kubuza abantu gusenga mu buryo bworoshye bati ibintu bari gusaba kugira ngo umuntu agire urusengero biragoye birakomeye nta bushobozi nta mikoro nta bushobozi nta mikoro bari wabona njya gusenga atajyanye amaturo yego ibyo ngibyo ni nabyo nyakubahwa yagarutseho avuga ati ni gute mufata abaturage na duke bafite mukatubambura kandi mwebwe mugashyira mu mifuka yanyu bagashyira mu mifuka yabo nyine ababa ni banyirayo masengero yego nawe abakristo bo nta uzashaka gusenga ngo abura basengeraho mu Rwanda yego ubona nk'aho nawe akajagari kari kamaze gukabya mu bijyanye no gushyiraho insengero buri wese yabyukaga mu gikari cye ku irembo mu murima w'agashyiraho urusengero cyane rwose byari bikabije yego ibi ngibi bizagirize izihe ingaruka yego n'uwaruzi utegereje yihangane uwo byari biteye ubwoba ndamuhumurije uramuhumurije nyakubahwa perezida wa repubulika yavuze yuko hagomba kurebwa uburyo insengero zigomba kujya zijyaho ndetse n'uburyo baka amafaranga abaturage nabo bakajya babasoresha ku byinjiye abantu bamwe bati umurimo w'imana ntawo usoresha abandi bati bagomba gusora ahubwo baratinze nk'umubyeyi ndetse nguko bishyuza umurimo w'imana yego kandi
yibuka ko yeza ari bavuze bamubajije ngo batange imisoro yafashe igiceri arababaza ngo iyi foto iriho ni yande bati ni ya Kaisari ati Kaisari n'umuhibye n'Imana muyihibyaye niba rero uri wumbwira ko imirimo y'Imana idasora nanjye ndakubwiye ngo n'imirimo y'Imana ntiyishyuzwa ee nawe ugende uteranya abantu musenge kandi musengera ahantu hasobanutse hanyuma ntubasaba amaturo yego hari nkuko nawe uri kuduha ibitekerezo aba pasteur ndetse n'abandi bantu batandukanye bagiye batanga ibitekerezo barimo na Dr. Antoine Rutayisire Kanone nawe numwe mu bantu twaganiranga ariko numwe mu bantu batatswe cyane ku mbuga nkoranyambaga aza gusobanura mu byukuri ko atari guhangana n'ubuyobozi ndetse adahangana n'igihugu igihugu akunda igihugu yabayemo igihugu yashyigize mu ruhare mu kubaka wowe ukurikije ibitekerezo nimba wenda waragize warabonye akanya ukaba wakumva nk'ibitekerezo bye mu byukuri abantu kumushedinga no kuvuga yuko yaba ari guteranya abaturage n'ubuyobozi bw'igihugu urabitekereza iki ndakeka bo habayemo gukabya ariko ndakeka barabitewe nicyo gihe natekereje nuko ubundi Pastor Rutayisire basanzwe bamuzi nk'umuntu ushyira mu gaciro umuntu udapfa guhubuka ngo avuge ibyo yiboneye kandi nyine umuntu udashaka guteranya abaturage na leta nicyo gituma nabonye abantu bahagurukiye rimwe bakavuga babaye shoki bumvise batangaye kubona yavuze gutyo ariko nyine nibaza ko nabyo babyumvise yego impamvu yabyo kuko rega buriya hari kwayadutse njyewe nayobewe n'ukuntu naho abantu babikuye bavuga ngo amasengero aribasiwe ngira ngo ufite urusengero wese cyangwa se umupastori cyangwa undi muntu ugize cyane yumvaga koko ari byo ko bibasiwe kare nta nubwo u Rwanda ari igihugu gishobora kwibasira n'idini rya ryo ryose ahubwo njya mbona ari abantu bemera ibyo ari byo byose n'ubundi bwose n'ayo masengero yarenze abakajagari hari isengero riba hari amusi ya control technique n'ibinduru bagiraga bakigira leta ikabita raba hagasopu ni ukuvuga ngo leta yataye abaturage bayo kuko ni ukuri byagiraga nka saa cyenda z'ijoro induru zigatangira zikavuga buri muntu wese uye hafi aho agakanguka ukibaza none se abantu mu kanya barajya ku kazi baragenda bahunyiza ngo kubera ko hari abazindutse basenga imana se wibwiye buhoro ukayibwira udakubise ingoma ukayibwira udasakuza ntabwo yabyumva turugenda tugana ku musozo abantu benshi cyane bakwita mama Rwanda abandi bati mama Afrika kandi mu byukuri ni umwambaro ukubereye wa mubyeyi we reka n'ubundi tugume muri icyo gice cyo kuba umubyeyi abamwe mu bana benshi cyane bo kuri no mihanda akunda kubita abana banjye yabo DJ Brian yaba yago n'abantu ukunda kwita uti bana banjye ngira ngo nimba wara yego sinzi nimba warabonye ibyabo uburyo byafashe indi ntera ndetse hinjiyemo n'ayandi mazina ku munsi w'ejo nibwo uwahoze ndavuga yuko yahoze ari minister kubera ko ubu ngubu ntabwo haratorwa cabinet nshya utuma twishima ministri w'urubyiruko ndetse n'iterambere ry'ubuhanzi yaravuze ngo yabonye ibyatangiye bimeze nko yari gususurutsa no kuryoshya show business ariko bigeze arabona bimaze gufata indi ntera asaba ribo kuba yareba nimba nta byaha biri gukorerwamo wowe ibya Yago ibya DJ Brian ibya Sky Tuna Irene n'abandi ya mentioninze wabibonye ute bo ndagusubiza vuba cyane kandi mu magambo make cyane byarambabaje byarambabaje cyane biriya ntabwo bikwiye mu bana bacu mu rubyiruko ni mwebwe Rwanda rw'ejo nakubwiraga ko mu myaka itanu iri imbere u Rwanda ruzaba rurabagirana ariko birasaba ko tuba dufite urubyiruko rutari muri biriya ni ukuri rwirebera imbere harwo ntibaharanire gutera imbere bareke guharanira gusebanya no gutukana njyewe rwose biriya bintu byarambabaje kandi cyane cyane nuko nagize Imana ntari impari ariko bose bariya bana bose rwose
njyewe tuzaganira nabo kuko urubyiruko rwacu ndashaka ko ruba smart mukarwana no gutera imbere mugateza imbere igihugu buriya buntu buri chip bugize mukavamo rwose buriya ubu cyane ihangane cyane wa mubyeyi we nyine iyo umuntu ari umubyeyi nyine n'uguhorera n'uguhora gorora n'uguhora abwira umwana ati byo ngibyo wikoraho ni kumuri rudashya narababaye kandi naratangaye niki cyagutangaje ntabwo nabibakekeraga cyane cyane hariho abunzi cyane nka DJ Brian ndamunzi yabwo ndamunzi rene ndamunzi mbona simbizi ntabwo nifuza kubabona muri bene biriya bintu ariko hari n'ibindi bigarerega abantu bajyamo nabyo ariko yagomba gusubiza minister yavuze yuko amaze igihe kirekire aceceka abantu bamugirira nabi nawe ari igihe cyo kuvuga buriya ntabwo nk'umubyeyi wamugira iyihe nama wowe njyewe namugira inama yo gukomeza kwicecekera akabaruta akajya hejuru akabaruta mu kinyarwanda baravuga yego ngo kuvuga ni feza guceceka ni zahabu yego kandi zahabu ni ifite agaciro kurusha feza nibwira ndiwe gukomeza nkicecekera wenda na nkareba abandi bantu bishyiramo bakabambariza icyo bampura gituma bahora bavuga ko ntabwo najya kuri social media ngo nsubizanye nabo kuriya oya ntabwo ari byo rwose yego reka tubone ku musozo wa mubyeyi we abanyarwanda abantu bagukunda bari hano mu Rwanda bari hanze hirya no hino ku isi ku mutima urababwira iki tugana ku musozo ndababwira ko nanjye mbakunda cyane abanyakata bo kuko bahari nkababwira ko ntacyo bintwaye kukwanga ntacyo bigutwaye gitoya n'ukuri erega buriya ngo imishwi y'inkoko ntibayeho ku mpuwe z'agaca cyane rwose mere reka nkushimire ubwo nanakwifurize urugendo rwiza ku munsi w'ejo ubwo uzaba uri kwerekeza kurwa mu gihugu cyakubyaye hanyuma tukwifurize ikaze buriya wenda nugere nango maze kuruka wenda hari igihe abantu bazongera bakakubona kuri Max TV no n'amaso ku maso baba bifuza no kukurebuka baganiriza murebana nk'umubyeyi wabo cyane rwose murakoze cyane kandi yego ndabashimiye cyane namwe kasi episode that's my name Kabo.